Cousin Romeo wigenda abana nawe garuka reka yaramanutse yiruka hari cyari amaze kubona abagenzi abonye wa mugore wita kuri wa mukobwa Juliet niwe yarakeneye kumuvugana ibi ni ikira ikindi cyande icya Capulet wegenda ndaje kinjikira barazirana gabya kataraboneka biratangaje cyane ntukazajya unkoresha mu byishimo bye urumva nta n'isoni wowe n'unkoreye ugomba kunkoresha mu byishimo bye ntukankoresha mu byishimo bye ikibazo kinahari gikomeye gihe tuganire niki yarambwira ngo ubwire bwa mbere ndamubwira humura umva neza agomba kubanza kuba yabona amagambo ya mama we agomba kuba yatuma yicuza kuri uyu munsi ibyo yakoze hanyuma ikindi cya kabiri nyine kuba namushinjwa kuri uyu mugoroba uko niko biribuze kuba byagenda hari ikindi ariko hari undi mugabo witwa Count Paris ngakeneye kumushyingirwa ariko umukobwa sinzi ko mwemera habe na gato ariko ugomba nawe kumumenya kandi ndaza kuba naza sibyo mpurira umugore wanjye inshuro igihumbi humura nta kibazo ndaza kumurinda mubwira ko uyu mugoroba ko tuzibuza kujya gushyingirwa kwa padiri ngabo nzanye amakuru meza amakuru mbwira umukobwa ategereje amakuru igira irakomeza uze ndwaye umutima hano hanjye kurakayira nahe makuru akuzanye mbwira uretse gato mbanze nduhuke mbwira amakuru yawe ataza kugira ikintu yangiza ariko ntarayumva kubirukanka ariko ndimo ndatuza mukecuru ndavuga inkuru y'abandi urimo uraruhuka kandi ari ikintu ugomba kuba wambwira mbwira bansubize mbwira ibya mbere ndamenya ibikurikira byiza ugomba kubivuga ufite ikigeragezo cyiza muri wowe kubera ko ufite icyizere cya Romeo ukuntu uriya musore ateye ukuntu asa ingano ye umukecuru urabye ntabwo aribyo bamutumye uretse gato umwanya urahari we mbwira ni iki ni ugushyingirwa ni iki ndabifite muretse nze ndakubwiraho umura nugira ikibazo fata ubutumwa nabusize hariya nushaka nawe ubwirebere ngo nabufate kandi gusa kutambwira haravuga atya uraza kuza kujya kwicuza kuri uyu munsi kwa padiri ugiye kwa padiri Lorenzi urahita uhasanga n'umugabo ugiye kugira umugore we yo ngaho umukobwa yarishimye umukecuru ari aho mbese urukundo rwa Romeo and Juliet rurimo uragenda so it grows stronger ruri kugenda rukura rukomera it grows stronger and stronger and stronger rurimo ruragenda rukura Pray the heavens smile upon us yet. Punish us with later sorrow. Amen. Imana hari igihe yaduhana kubera ko ishobora kuba byatuzaniramo agahinda amina ntabwo agahinda Veiled exchange of joy that once. igihari cyose igiye kuba cyaba impinduka y'ibyishimo bwa mbere n'ubwa nyuma kuri jye padiri nuko bigiye kugenda Love devouring death, do what he dare. It is enough that I ese urimo urakeka urukundo niba rushobora kuba rwaba rugarura hafi hakuno ahangaha rukazana urupfu urakeka jye nakora iki Blaze up like gunpowder in their fiery glory, consuming themselves and others.
wa mwana yajya nagira mbashe kuba nakubwira twebwe imeza agira dutanga imeze nk'aho ari puderi y'imbunda n'ubuvuga bw'abamara bw'imbunda turekura amasasu akahenyenyera ku bantu bose Long Yeah. lasting love must be. Love too, urukundo ruhoraho rugomba kubaho love too slow. ariko urukundo ubundi rwiza burya ni urugenda buhoro rugenda buhoro buhoro love is too slow ko umukobwa yari yaje disi yiteguye Romeo gives thanks to see you here. Romeo araza gushimira cyane kuba kubonye hano All my heart. hano yanjye ni musore nawe umutima wanjye wose Yes, if your heart, like mine, is full, niba umutima wawe umeze nk'uwanjye uruzuye speak and tell the joy that waits us both this night. tugomba kubwirana kandi tugahana ibyishimo kuri iri joro The voice is limitless. niki kiri kubitangira Beggars who can count their worth. mwabana mwe amagambo muyerekeraho inganzo zanyu ndazihaze nyine kubashyingiranya Make short work of binding oaths, and Holy Church shall join two into one. ngiye kuba nabahuriza mu rusengero mbahuze mu bumwe umutima umwe mwuka umwe agiye kubagira umwe Visacipere Juliet, hic presentum in tuam legitimum yagiye kubashyingira mu kindi kirimi kiriya cyitwa giheburayo Sanctae Matris Ecclesiae. Paul. Juliet, Juliet urabyemera rerum, hic presentum in tuam legitimum maritum uremera ko ugiye kuba wamushyingirwa Matris Ecclesiae. ndabyemera padiri yo Ego coniugo vos, arongera ashyiramo igiheburayo in nomine Patris et Filii ku izina rya data na mwana na roho mutagatifu yo dore mama hakurya yarira abana bashyingiye ababyeyi babo batabizi kandi ababyeyi babo ni their great enemies barangana by'akataraboneka uruhande rumwe rwanga urundi ruhande rwanga urundi mukusore mwambitse n'imitaka mwibuke neza ko ari waje kwisabira umugeni amusaba se w'umukobwa none umukobwa yihaye umugeni we ku giti cye umukobwa yihaye umugabo abapadiri babwira ngo basomane rero bahana utubizi two gusezerana kandi ababyeyi badahari icyo cyaba ari ikibazo bantu murajye mutekereza abantu murajye mwumva bari mu byishimo bari kurya rayifu iyo babanye ibyishimo byari byose kumva uyu nawe arimo aritoza ariko itoza ni mubyara w'umukobwa Juliet umusore arimo arareba umukobwa disi akabona atamuhaza amaso ko umukobwa nawe ari kureba umusore disi akabona atamuhaza amaso yo yaritoza aritoza byo My Lady Juliet. Juliet Scarcely were you both gone and on your way. A messenger from Lord Captain's arrived. ibyo ntabwo byaba hari n'umwe ishobora kuba yakuza ikakubura tugende mu rugo There's trouble in the offing. Your father bids you hurry back. isi araza kuba agukeneye dusubire mu rugo You go with us. See us safely home. we mujyane kugira ngo nanjye ndabaherekeza ndiye ko mutageze guhungabana muhanda Only a year. You won't love me then. ngabo so umukecuru harimo arareba abagenzi ntacyo yatangira I pray you, good Mercutio. Let's go. The Capulets are out. You are like the ndabyizera amakusho his sword. reka tugende tuye kuba twajya mu mwanya wa Romeo Need of it. So with bajya kujya mu mwanya wa Romeo and runs his host right through. I like such a fellow. kandi ndakwizera cyane makusho nubizi mu buzima bwanjye burya niyo muhunganizi wanjye Moody is a bitch on ni his. nawe muntu ujya nkurikira ibyo ukora Why, you'd quarrel with a man for cracking nuts for the burya igihe cyose iyo ufitanye ikibazo n'umugabo uragikemura But a man is coughing in the street. kandi ukagikemura nk'umugabo And if I did, I'm still less quick to find a fight than you. ariko nibwo nabikora ntabwo ndageze igihe cyo kuba nabona imirwanire ingana nk'iyabo By heaven, here come the Capulets. ntabwo narinjye hano kureba mbashe kuba nahangana n'abakapiroti yaciye bugufi aratuza nabo yari yumvise bari baje Capulet musore Macyusho wa Capulet nako Macyusho wa Montagues ndetse Good morrow, gentlemen. mwaramutse bagabo A single word with one of us? ijambo rimwe hagati yanjye nawe Be a word in the blow. You'll find me. ijambo riraza kuba rihari ariko hari igihe habaho n'amaraso Can you not take the chance? Or must it be given? ntabwo urimo urafata amahirwe wahawe Romeo, whom you can sword with. Romeo niwe nari nkeneye kuba nahangana nawe What? kubera iki A pair of minstrels
For if you do, expect the sharpest notes. Here's my baton that shall make you dance consorts in... Rome yadahari n'igihe uhari mba ngomba kumurwanirira. Either withdraw into some private place in their dispute your grievance, or else, and better yet, go home. Tujye guhiga ahandi hantu dutaye oya. Gaze. I will not budge for no man's pleasure. Njye ntabwo nshobora kuba nahagarara kubera ibibazo by'umugabo dore ngabo kumbe wa musore. Arimo araza. Yemwe. Please be ready, sir. Dore nguriya uriya ni nashaka. I do not see him in your debris. How dare you call him Montague, your man? Benvolio! Is something here amiss? Benvolio! Hari cyabuze? Thee can afford no better time than this. Thou art a villain. Tybalt. Yene ko twakemura ikibazo cyanjye nawe. I have to love Tybalt. Much excuse the attitude. Nta kibazo gihari gukunda nta n'uburenganzira bwanjye ntabwo bimpagarika. Am I numb? Njye ntabwo ndi muri ibyo ngibyo murimo twigendere de. It will not temper the injuries you have done me. Iyo uza kumenya uburyo ibyo byose n'ibikomere umaze kunshyiramo bitahagarara. I do insist I never injured you but loved you better than... Ndimo ndakubwira sinigeze ngukomeretsa ahubwo nagukunze kuruta n'ibyo ukeka. Good Capulet. Uri umukapiroti mwiza. Dearly as my own. Wereka tuza ari umuntu mwiza nkanjye. Nikagenda irongorera umukobwa we. Ibyo ni ikiri kuvuga. Ndakuvumye. You rat catcher. Will you want? Meze nk'imbeba urumva. Icyo uriho sinyiza ariko. You want from me? Ushaka iki? That's just one of your 9 lives. You have it to spare with 8 to use hereafter. Ugomba kuvana. What? Do you dare now to draw your sword? Cyangwa ukeneye gukuramo inkota yawe uze duhangane cyangwa ushyire hasi nemere ko ngutsinze. Kera umugabo akenze agakuramo inkota. Ngo cyangwa yishyire hasi yemere ko yamutsinze. I am you. Gende hano kubera wowe. Put the sword down. Ushyire intwaro zanyu hasi. Let's begin. Reka dutangire dore ngabo. Bagiye gutangira ba. Bande bajya kurindana umutekano hano. Tybalt. Benvolio. Mureke imirwano bana namwe. Bagabo. Muriho muri koza amasoni musoreraho. Ibyo byose murimo ntabwo nzi ibyo ari byo. Murekere mutabona amaraso ku mihanda. Yamuteye inkota. So. Bari bamufashe ahita musogota inkota dore inkota. Mara kumusogota inkota musogota inkota. That's away. I'm dead. Ndapfuye ra. Almost no room to bear. Matyusho. You sir, run to my father's house. Fetch a sergeant. Get out! Tybalt. Romeo! Romeo. Villain! Dog! Wamutimbwe we. Brave! Come settle with me, boy. Ngwino turangiza ikibazo dufitanye. Come settle with me, boy. Have courage, man. Gira umurava, gira umurava. No. Oya. Tis not so deep as a well. Nta murava ndibuze kugira. This church door. It is not. It will serve. Cyo mpfiriye ubu ntabwo nzi icyo ari cyo. Brave man. Mu kanya gato ndaza kuba maze kujya mu gituro. I want through this world. Ntabwo nzi ngo mpfiriye isi cyangwa mpfiriye ubwoko. Have me under your arm. I thought all for the best. Iteka ryose nahoze ntekereza ibyiza. Niyo mpamvu nabwira aho ntimurwane. The way there. Montague. Capulet. Gusa mpfuye nzi irihe jambo Montague cyangwa Capulet. My days. Arimo aribaza icyo azize. Byakanshi byose bitariho iminsi yanjye isigaye yakabaye iriho. Boy. Kandi mu kanya gato yari afite amahane menshi cyane burya umuntu yatararangira aba afite amahane. Yabona arangiye agatuza. Niko abantu bamera burya mu buzima bwose bwa buri munsi bubaho. Umuntu atararangira agira amahane. Yabona arangiye agatuza. Gathered spirit among the clouds. Imana iramubabariye ubuzima bwe dore ngabo. Buriya arimo arabonye ko Imana imubabariye. Mbere umwe mwibuke neza abagenzi ko umugabo mubwiye ngo nagende bakimurana ikibazo. Benvolio, be what help you may. Benvolio gumana nawe mu gihe ntari. Some business with a new relation. Ngiye kuba nanjye nagira ibindi bintu ndangiza hano. No! Hoya! Stay! Guma hano kumbe nayo araraka aragenda. Tybalt! Tybalt. Umurekacho, let him pass. What, Romeo? It's a cowardice that holds you back. Niki Romeo? Komeza uze. Nta kimwe kiri bugusubiza inyuma, komeza uze.
yarakomeje aragenda arabwira gukomeza uze nta na kimwe kigusubiza inyuma gihari. What Romeo? Komeza uze tu. Kaendelea. Byahuriyeho. Hajya. In this place, Montague. Defend their spirits while you still have time. Tugiye guhanganira ahangaha Montague. Imyuka y'abakurambere yose iraza kumfasha. That much is sure. Wishe Macyusho. Ntabwo ndibukurekeye gutyo dore ngabo bagiye guhangana uko ari babiri. Barahangana dore igipfunsi kirarya. Ngabo. Cousin! Mubyara wacu. Tibot, mwigireyo. Demvoriyo mugende ntabwo. Tureka turi babiri hano twihangane. Kabareka ari babiri bihanganire hariya barahangana paka burinde buke. Sogota inkota. Nyagasani. Kazini. Turukwa areba. Inkota yamuciyemo. So. Romeo. Gisha umuntu. Gisha mubyara wa Juliet. Mubyara wa Juliet nawe yishe mubyara wa Romeo. Romeo, away! The gods of Beltane, Tybalt's killed! We must explain! Don't stand there again, go! Wihagarara iminsi yose isigaye genda. Go! Oh, I am fortunate, Paul. Mwana yanjye dore ibintu nkoze by'ubuswa. Gakoze iby'ubuswa. Buri mbwa kibona neza gakoze iby'ubuswa. Ikibazo cyaravutse gikomeye cyane mu mujyi kubera ikibazo cy'imirambo uko ari ibirira aho ngaho dore ngabo. Babyara batandukanye buri mwe n'umubyara wundi n'undi mubyara wundi. Tybalt, my nephew. Tybalt mwishwa wanjye. Brother's child. N'umwana w'umuvandimwe wanjye. Blood is spilled of my dear kinsman. Umwami wacu igikomangoma cyacu. Amaraso yaramenetse. Oh, blood of ours. Shed blood of Montague. Turagira ngo tumenye amaraso y'aba Montagues. Who began this bloody fight? Ninde watangira nambara? Plain, and I was witness how. Icyo nakwemeza mu by'ukuri Him to this day, Capulet babashe kuba baza the baduteye. rage of angry Tybalt, whose ears were dead, Tybalt yaje afite uburakari bukomeye araza. Wa mwana we. realized dead. And in his grief, Ikintu cyaje kuba cyaba Romeo akimara kuba yabona Tybalt yapfuye. The Montagues. Abantu ba Montague baratwanga. Romeo killed Tybalt. Romeo yishe umwana wacu. Romeo killed him, he killed McLeod. Romeo yishe uwo yishe Macyusho Romeo aramwica. Yambikemure gute? He was Mercutio's friend and killed his murderer. Yari inshuti ya Macyusho ari na mubyara we yica umwicanyi wishe inshuti ye. Uko niko byagenze umwami. Dukeneye ubutabera. We do now at once. Reka tugire ikintu kimwe dukora bwa nyuma kandi. I will be deaf to pleading an excuse. Therefore use none. Ndamutse mbaye igipfamatwi nakumva imbabazi zanyu. Where it is found, that out. Nkeneye ko uwo musore ahaboneka ari wo hose. Agomba kuza guhanirwa icyaha yakoze. Ahaboneka ari wo hose araza bamuhana icyaha yakoze kandi igihano cy'urupfu ni urupfu. It did. I weep to say it, but it did. And now, Nanjye yabikoze yishe mubyara wawe. without Tybalt's murderer. Yishe Tybalt mugabo wawe mukundana niwe wishe mubyara wawe. What a beast I've been to chide him. Mana yanjye. Tybalt not first time Mercutio. You speak well of Kandi killed your cousin. mubyara wanjye yishe Macyusho. Murdered my husband. Umugabo wanjye nta cyaha afite nta mpamvu yatuma bamwica. Rega. That's worse than your cousin's death. You told me Romeo is banished. Wambwiye ngo Romeo agiye kwirukanwa muri uyu mujyi. Me then father Ntabwo ndamenya ko namuka yirukanwe mu by'ukuri nzaba uwande. buried. Guma mu cyumba cyawe. And I'll find Romeo, Ndaza kuguhigira Romeo. our husband for tonight. Ndaza kuguhigira umugabo wawe muri iri joro. Hari mu bwana bwa nyuma. Tima yafashe impeta bagenzi. Let him come to take his last farewell. Mubwira aze kuza kugira ngo abashe kuba namusezera. Kuko akeneye kuba yasezera umusore. Nubwo yishe mubyara wa Disi urukundo ruracyari rwose arumva ko atamureka kubera ko yamwishe kubera ko mubyara we nawe ngo yaratangiye kubacokoza.
agafilime karacyajyayo You murdered my tomorrow. nishe umuntu ari kuzangeza ejo hazaza Truly, love, I have tried and sentenced myself. urukundo rwose nabashe kuba nagerageza igihe kirekire rubasha kuba rwanyohereza kuba nakwica umuntu ntigeze nanga uyu ntigeze yanga Plus 1,000 torments more. Disasters follow you like trusted dogs. wa mwana ibi byose biri kugenda bigukurikira nk'imbwa y'icyizere imbwa y'icyizere igira ibibazo Not yet, at least. His judgment has more pity than death. He seeks to have you banished. umwami akeneye kuba wahanwa uko niko bimeze kandi nubwo butabera Be merciful, say death. For exile has more terror than slaughter. yaravuze urupfu kuri jye ntacyo ruvuze All he asks is that you leave Verona. ariko jye icyo nagusabaga ni uko wava muri Verona Broad ese ni nini wa mwana we wagenda n'ahandi hatari hano Just purgatory. Torture, hell itself. urakeka nava hano nkaba ngiye ahandi hehe kuva hano masize umutima wanjye byaba bigaragara ko ngiye mu kuzimu cuts my head off. byarutwa ahubwo nuko nakwitema umutwe nkabaho ntawe ngira The prince, in gentleness, overturns the law. ariko nagira umenye neza ko igikomangoma gishyiraho amategeko n'ubwo hano n'ubundi nta handi urapfa Not mercy. nta mpuhwe zihari Here, where Juliet lives. ngiye ngomba gupfira hano hantu Juliet atuye Oh, and little mouse, every unworthy thing live here in heaven and may look on her, but Romeo may not. More validity, more honourable state, more courtship. uyu mujyi mwiza umujyi w'icyawe w'icyubahiro Romeo, Romeo niwe atabamo umujyi urimo urukundo rwe of dear Juliet's hand. I mean, flies may do this. nakwemera ahubwo nkapfira iruhande rwa They are free men, but I am banished. nakwemera nkapfira iruhande rwa Juliet For ingratitude. nta mwana ebyiri muravuga n'iby'ubugoryi If you were young, like me, iyo uza kuba uri muto nkanjye sorry, and wakora iki red with Thibault's blood, hungry for Juliet, but banished from... njye nari ndakaye kubera ibintu Tiboti yari amaze kuba yakora amacyusho kecuru yaje yiruka Lord, nyakubahwa Romeo, Romeo we Behold him now. dore ngo wamubone Young tears made drunk. amarira ye hari yatuma asinda dore ngabo my lady, padiri wihangane ni wa mugore we umeze nabi we mugore we blubbering. Because now she speaks of Juliet. urimo uravuga Juliet Say quick, does she now think I'm a murderer? abo ngo barimo barakeka ko ndi umwicanyi ahari I was on her bed ariko mu buriri bw'ahantu ari ntabwo arimo aratuza and then Romeo. buri kijambo cyose avuze ari kuvuga Romeo ntabwo ari kurushaho kuvuga Romeo Has it killed her noble kinsman? Oh, tell me what part of my anatomy does lodge my name, and I nk'umuntu wishe umuntu umbwire icyo nakora kaniyica ibi ni ikira Would kill yourself and mwana wakwiyica hopes. ye wakigoryi we cye wakwiyica Juliet is alive. Juliet umugore we ni muzima uriyica kuye mpamvu ninde wundi wapfuye Tybalt would kill you, but you instead killed Tybalt. Take her Tiboti yakakwishe wamwishe ubwo birarangiye uriyica kugira bigende bite to simple exile. Another stroke of luck to make you smile. uragira ngo ukomeze wica wa muginga we Go to yari kureba umugore wawe ari hariya hakurya umusuhuza umuganiriza amenye neza ko ari kandi umufate neza but leave before the watch begins to. kandi ubwana mbere yuko batangira kuguhiga mu mujyi tugende You will live till we can find a way to uzagenda kugeza igihe tuzahigira uburyo reconcile your friends, beg tuzahiga umwami gikomangoma tukagisaba imbabazi ukagaruka muri uyu mujyi urumva neza Hear good counsel. iyo nama yo ni nziza Juliet. Juliet arahari rata Say Romeo is coming. genda umubwire ngo Romeo arimo araza My lord, I'll tell my lady you will come. ya nyagasani ndaza kubwira umugore kuri buze It's a ring she did. dore n'impeta wari wamuhaye yarayimpaye nk'ikuzana ngo uyimuzanire wongera kuyimwambika ubwo nutaza nawe urabyumva For the dawn. And make your wa mwanya umenye ko ibyo ukora byose uri buze kuba wagenda mbere y'uko bucya new messages with you have to live before the dawn utegereze igihe nzakubwira ubutumwa nzabukohereza gain joy past joy, I'd be sad to leave you. nta n'ibyishimo mfite byo kuba naba ngiye gusiga padiri ari aho So farewell. ubwo nkaba nanagusezeye kandi urabeho yarahise asezera na padiri ngo arabeho nkaba nanagusezeye kandi urabeho so farewell Why the race to drag her to the church? Give her time to mourn her cousin. no. uriya mwana muha umwanya arimo ariba ari kurira ababajwe na mubyara we
with Paris rested in ajya nazajya kuba ari kumwe na Paris mubyara wese avuze iki I do not think he is so changeable. Let us not take a chance with love. reka twifate umwanya twangeza urukundo rw'abana bawe bakinyira ngo nyajya kiri kare Offspring from our Paris akeneye kumushyingirwa Tybalt dead, and Both yapfuye risk. Young Juliet is the only living course for which Juliet nutwiciye umwana turabizi aracyahari I do. ariko reka tuba dukurangiza iby'ubukwe tuzajya kumuhiga nyuma Action when we may, and strike while the iron is hot. tugomba kumufata tukamukuramo umutima igikomangoma cyategetse itegeko ry'uko ari azaba How does my lady? urakaza Paris umugore wanjye ameze ati Comfort to her. Tonight, she is imprisoned in her grief. muri iri joro ameze nk'aho ari mu gahinda hari mu gahinda ko kubura mubyara we ariko kuva yenda wo hari Paris And make ready for her wedding day. tugiye kuba twatuma by'ukuri yatuza On Thursday, uzabushyirwa kuwa kane the noble count. What say you to Thursday? urubyumva bimeze biti kuwa kane My lord. nyagasani Thursday were tomorrow. njye ndifuza ko kuwa kane ubwo haba ari ejo birabaye ubwo kuwa kane n'ejo bahinduye umunsi Night, come, loving blackbird night, give me my Romeo, and when he shall die, take umusore ahantu aherereye disi arimo arasaba imana mu masengesho no ku mukobwa mu masengesho arimo arasaba imana ibashe kuba yamuha Romeo we all the world will be ngo niyo yanapfa imana izamujyana aho bashyira beza the garrison. kumva ari aho tutaramenya neza ko uwarimo arisaba imana disi ari hafi ye ntabwo ari kure hari na gatoya iyo yaramubonye imbere ye yamubonye imbere ye umusore araho ni mwiza umukobwa nawe ni mwiza nibo abantu usanga basobanutse bigaragara agapime karacyageyo umusore yaje kureba disi umugore we bashyingiranywe kwa padiri mu byibuke ariko uyu mukobwa none akaba afite undi muntu usagira ngo amushyingire umukobwa akaba atarigeze abwira ababyeyi ko yabonye uwo yabonye umusore nawe ari aho yari aje kuba yamusezera yambwiye ngo mwambike impeta ku giti cye bwa nyuma kandi yo rwari urukundo ruto ariko rw'imiryango y'abanzi umugore wanjye mwiza w'igikundiro bamaranye umwanya utari muto uko ari babiri kandi uyu mwanya bawumazeho umukobwa umusore yari yatahiye biriya babyita gutahira yari yatahiye iwabo w'umukobwa Must you be gone? aha ndakiye kuri muragenda There's no way near the dawn. You are the nightingale, not the lark I promised. gucya bwakeye bwamaze kumena Right sitting in yonder tree. tuzajya wicara mu gihe tuzajya uburi he Was the lark, harimo aribaza bagenzi bantu azajya bari no nightingale. Look, love, what envious streaks do lace the severing umva mukundwa night's candles are burnt out and jocund day stands tiptoe. amasaha y'ijoro amabusha azajya yaka mu mihanda n'impande murantugira ikibazo ibizaba byose uzabona ngarutse Live or stay and die. naho kugira ngo usigaye naguma hano nkanapfa Light is daylight yet. umunsi w'urumuri ugiye kuba waza humura genda bikimuke I'm content. uzongera ugaruke I have more to say than will to go. mfite byinshi cyane byatuma nguma hano Death, hayi ni bike cyane mfite byatuma ngenda urupfu sindutinya lie with you and say it is not day. It's
It is. Go now. Be gone. igihe kirageze genda This thing's so out of tune, as horrid as could. sinshaka kuba nakureba uramutse upfiriye hano Oh, hurry now. We're acting like a... gira vuba ariko bugiye gucya More dark and dark our world. wigira ikibazo isi turimo ifite umwijima mukeya Mother. ada Your mother is soon coming to your... mama warimo araza mu cyumba cyawe birekera no She'll be gone. You'll be... tugomba kugenda shobigonze I have been part of this. It's you. ukuntu abakera babagahusha abasanga umuntu aba mu nzu nini Farewell, my love. One more kiss and I'll descend. igihe cyiza mukundwa wanjye urabeho igisomyo kimwe gusa ubundi arangiye yaragiye kumusiga agasomyo kamwe gusa ubundi arabagiye nanjye ngera ugaruke hano ngwino nkwereke indi nzira ya bugufi hari inzira yamenyereye kunyuramo umukobwa agiye bageze kujya kumuherekeza amwereka inzira nziza Each hour and each day. buri saha buri munsi buri segonda buri munota nzayama ngutekereza dore uko biruka bari ku muvuduko cawo ayaya dore ngabo kandi aho hose niwaba umukobwa hari ukubaye iwaba umukobwa hari uwamubona turacyari ikibazo gikomeye bari mu bakire You believe love me again. kuri murizera ko ntazigera no gukumbura habe na rimwe wankumbura ko tutazigera umbura His troubles in the past. gukumbura abantu ibyo byari ibibazo byahahise imyaka turimo nta gukumburana ko ntabwo tujya tuburana bumvaga disi bataburanye barumva bakiri kumwe If God would only free me of the burden. I think I see you. There you are below. bake kandi nzajya nkubona Hell, dead men in their tombs. sibyo So are you, dear love, in dawn's drab light. Our worries make us pale. wowe ntugire ikibazo habe na kimwe So adieu. inkondo zabo ntabwo zishira bafite inkondo disi zidashira kakira ngo we n'akarabyo bafite inkondo zidashira abantu bari aho gutandukana abagenzi bari kumva ari ikibazo gikomeye umukobwa ari aho umusore nawe ari aho ibyishimo byari byose disi ku mpande ebyiri ariko umukobwa harabaye kubera ko umusore amusize n'umusore nawe bagenzi agiye atishimye nzaba nkubona nzaba ngutegereje All men call you fickle because no fortune ever conquered thee. So, then change again her fortune. niba ari uko bimeze amerekeza wongera uhindukire nanone uhinduke ungarurire romeo wanjye hano kandi agiye amureba de ngo nahinduka mugarurire romeo hano amerekezo nubwo abagenzi amerekezo nahinduka ahindukire agarurire romeo we amugarurire hariya Please, Bergoglio. Be a guardian angel. Bendorio ndagusabye ujye kundirira umugore Humbly and gently. umurinde neza I will. nzabikora Promise you. kandi n'isezerano nguhaye Bendorio I will and I promise you. What is the rush? I pray you tell my lord I will not marry yet, and when I do, I swear... icyo kirimo kirabirukansa najye nasenze ntabwo nemera kuba nashyingirwa gutya neza ko yashyingiwe ariko ubu ntabishaka Here comes your father. dore ngo yose araje So, rimwibwirire se yaraje n'ibyishimo byinshi My girl is like a channel. mana yanjye ubukwe bwanjye ko mwamufashe nawe ariko The level of the sea will start to lift as much more water flows from your sweet eyes. wa mwana ntabwo nyine kuba ntabona amaso yawe meza arimo aramenekamo imigezi Have you told her of her marriage? wamubwiye neza ko gahunda agomba gushyingirwa ejo and she will have none of it, I swear. yanabyanze ahubwo ngo iki It's off. uvuze ngo iki wa mugore uvuze ngo iki Take me with you. Take me with you, wife. mbwira mugore Will she none? yabyishimiye cyangwa Does she not give us thanks? ntabwo arimo aradushimira Is she not proud? ntabwo abinezerewe Think her blessed? ntabwo ari kubona ko ari imigisha turi kumuha nk'ababyeyi Worthy a gentleman to be ye brute wamuginga ngo hari umuntu w'umugabo ufite akantu For your love. oya nyakubahwa ntabwo njye najya mu rukundo rwanyu data Oh. iki vuga vuga
uvuze guki wa mwana And I thank you, but I thank you not. ndagushima ariko singushima Thanking's not proud me, no proud. wa muginga we nta nubwo uri kunezerwa nta nubwo unyiratira ibyo nagukoreye byose myene nagukorera Peter's church. Yeah? I will drag you. nangiye gukoreza muri St. Peter's Church Good Father, I beseech you on my data ndagusabye ndagupfukamiye ndagutakambiye wewe ndagukubi You. nzagisikobe cy'icana I tell you what. kira ubwire ikintu kimwe Thursday church, you'll never have to look me in. urajya mu rukiko wa muginga utajya mu rukiko naguze ugera ubasha kumbona mu maso kandi utabwa nagukubita ingumi You're in the wrong, my lord. nyagasani wagiye mu buryo bubi My lady wisdom, so you take. niko mwe muri kugira umwana wanjye inama yo kutarongorwa May not one speak? And would you be quiet? ntabwo we nyenyeye kuzajya uvuge mvuga mwese muraceceka muri iyi nzu mugabo wanjye Lord, you just make me mad. muragira ngo mumfaze Night, month, ye year, ndekura amezi iminsi imyaka didn't care. ibyo simbyitaho To have my only child worthily married. nkeneye kuba nagira umwana wanjye arongorwa n'umugabo ufite agaciro ufite ubushobozi An educated man umugabo wize kandi of equal birth with honorable. umugabo bajya kunganya ubushobozi wunganya ubushobozi ni waba utarinda uza gusabiriza Oh, umugabo wifashije Lord, a puking fool who answers. muri ibigoryi gusa mwese Oh, love. hari we n'icyana cyawe ndetse n'igikozi cye mwese n'inyote muri ibigoryi we nakuwe peti we Thursday, kuwa gatatu mu rukiko the bride, deny your mother. uzaba umugeni uzaba uri umukobwa wanjye utari umugeni uzaba utari umukobwa wanjye uzayiganira n'ujya gutura uhuginde se uzajya gutora ntutuzaturana mu buryo With me, urumva neza uzaba utandukanye nanjye burundu or hang. uzamera ushingirwe cyangwa nkumanike ku mugaragaro Bite a thing that's mine. kubera ko mbashe kuba nabwira icyo ari ikintu cy'ubwenge nkubwira muginga ndaguhishuriye So help me, God. noneho mbana mfasha uyu mwana yumva intutumbe we toka pana kunuzoya abana bake How can a father speak so to a child who loves him better than you? kubera icyo ariko data avuga gutya avuga atyo warwana ese ubundi buri kingurongorwa ngewe narongo mfite imyaka ingahe Oh, nurse. oh mana yo I have a living husband here on earth. mfite umugabo wanjye uriho kuri iyi si And alive. kuki bashaka undi mugabo Over in hell. I have a living husband here on earth afite umugabo uriho ku isi yaraguye Well, here it is. Romeo is gone and cannot come back except Romeo yaragiye nta nubwo yagaruka hanagarutse bamwica given that case which will not alter soon. iki kirego nge ntabwo nacyemera Think it best you marry with the count. ndakeka ibyaba ari byiza uramutse ushingiye uriya Count Paris Yourself from my heart. ibyo urimo uravuga nibyo ariko ibiri mu mutima wanjye ntabwo ari ibyo none Or the devil take us all. niba atari uko biri bugende urupfu ruraza kudutwara twese umusore bagenzi barimo arava mu gihe arimo arahunga hagapfime nawe karacyajyayo ukurikira wirebere kurikira urebe umusore yakomeje urugendo disi arimo arahunga agapfime nawe karacyajyayo agiye mu yandi matware I strive and strain to think how I may help. I know your father's will is ndabizi so ibyakeneye bagira ngo ni itegeko ry'Imana ndamuzi so Part of what must be, which cannot. mwana nakora iki data ntabwo nabana n'umuntu ashobora kuba nabana padiri padiri bamwita data father Fight in this knife to be my deliverer. Jesus. njye nyine kuba nagira icyo nkora iki cyuma nimwambwa kuma igisubizo kiraza kuba ikirangiza ubuzima bwanjye Death is better than the ruin of all. urupfu rwari rwiza cyane kurangiye kwangizwa n'umuntu ntazi And I'll exchange my honor for my life. nakwemera nkareka nkapfa ubuzima bwanjye bwose bukarangira mukobwa uretse gato nkubwire I do spy a kind of hope. hari ikindi cyizere mbona ndimo natata There's a desperate execution. bimeze nko gupfa ariko ntabwo ari ugupfa igera hino igera hino igera hino nkurikira sha nkurikira You have the strength of will to kill yourself rather than marry. uraza kugira umurava wo kuba wakwica Very well. You will need that strength. kandi uraza gukenera izo mbaraga I do know a way. nzi uburyo biri bugendemo Rather than marry Paris, I would jump from off the naho kugira ngo ngeshingirwe Paris nakwemera nkasimbuka mu idirishya ry'iwacu nkahanuka hasi nkapfa n'umurambo
the spotting limbs and hollow grinning skulls. bikomere byose bikuzura umubiri wose akabona ko atananyeni Myself inside the corpse's shroud. uko niko byagenda Things most hideous will I gladly do to keep myself unscarred for Romeo's love. nta na kimwe gishobora kuba cyanandukanye n'urukundo rwa Romeo We marry kingirwa and agree to marry Paris. ntamamere gushyingirwa Paris I am in earnest, Juliet. Juliet genda umuhanga ariko hari ibyo ndi gukora For I have knowledge to concoct a mix that will unlock you from your presence. hari ubumenyi mfite ngomba kuba nakoresha If you but find the nerve to swallow it. ngiye kuba nagwa hagati uri bunywe Tomorrow's Thursday. ejo ni kuwa gatatu Now tonight, mu ijoro will you sleep alone, uzaryame wenyine prying nurse out of the room? uzamukure mu cyumba azaba hari ndabizi namara kugenda Lie down upon your bed. uzajye ku buriri bwawe Take this phial. ufate kano gati And drink the clouded juice to the last drop. uzakanywa kugeza ku gitonyanga cya nyuma cyako Soon, noneho drowsiness will close your eyes. uzahita ugira ibitotsi by'agataraboneka bifunga amaso yawe And there will be umubiri wawe uzagenda uhagarara within uhagarare byumvikane ko nta n'ubuzima ufite neither warmth nor breath, ntabwo uzigera uhumeka ndetse nta n'ubushyuhe uzigera ugira nor on your lips, but stiff and stark and every sign of death. buri kimenyetso cyose kizagaragaza ko wapfuye Like this of a corpse. bazagufata bajya kugushyira ahantu bashyira indi mirambo 6 and 20 hours, and then uzamara amasaha ajya kugera kuri 20 urumva so Paris hanyuma Parisi will come to find his bride azaza guhiga umugeni we mu buriri for burial in the great vault where Capulet, namara kubura umugeni we amakuru azamenyekana ahantu hose we ko witabye Imana while I will write with news to nanjye nzohereza amakuru kwa Romeo kwa Romeo ahantu aherereye he and I will be there. we ndetse nanjye tuzaba duhari igihe uzajya kubyukira ni ukuvuga ni ku munsi wundi ukurikira uyu nguyu amasaha 26 26 hours narangiza uko muri babiri He will carry you to some far distance. azakujyana kure y'aha ngaha Which shall become pure joy. aho muzagenda mugira ibyishimo bitagira iherezo yo Give me the file and talk no more of fear. mpereza wibwira amagambo menshi padiri rekera wapfuze Dawn tomorrow, another will. ejo ku mugoroba bujya kwira urumva don tomorrow Farewell, dear fire. igihe cyiza padiri And all strength. mana rukundo mpimbaraga Said it was a modest group of friends. mbese ariko ngo ba modesi ni inshuti zawe So what's the news? Well, we've hired 10. hari amakuru arahari nyakubahwa banza urya kuri utu nubwo turya abakire bose A quiet marriage leads to speculation. ubukwe bwa nyabwo bukeneye abantu bagomba kubuzamo ariko biyubashye Of a saint. uko niko bimeze ubu ntabwo ari ubukwe bw'abatagatifu gusa Come here, Naz. ngwino hano gikobwa we wakigorewe nako Is Juliet gone to Pylons herself? byoriye mwana wanjye yemeye To make confession of her sins. yari avuze ngo akeneye kubanza kwicuriza ibyaha bye imbere y'ababyeyi She's here. nguyu mwana wanjye yo Merrier than when she left. dore nguyu bana Have you been my headstrong gadabout? wahoze mukobwa wanjye Sends me home to Neum and asks forgiveness for my mutiny. ndimo ndabasha kuba nagusabira imbabazi z'ibyo nakoze data Pardon me, dear father, I beseech you. ndagusabye data ndagupfukamiye mbabarira Well said, my daughter. uvuze neza mukobwa wanjye ndakubabariye padiri aho harimo arategura Morbid grief or feverish, these herbs will make him well wished. iyi miti uraza kuyifata urayishyira umusore ndetse ntabwo ari imiti gusa Yet my letter will. uramuha nibarwa urayimera Romeo Give me your blessing. mpereze imigisha ndaba nagiye padiri Godspeed your path and keep you. imana ikurinde kandi iguhe inzira nziza ntagire ikigukomeretsa ngo naguhaye imigisha ngaho genda kurikira urebe rero Nurse?
Here is the key to fetch more spices. akira imfunguzo. Quinces for the pie. We must move on. Paris will be here. Get in. Umva mugire vuba ariko umugeni wanjye agiye kuza gutwara umukobwa wanjye mwabagenga mugire vuba. Get you some rest or you will not survive the... Nyakubahwa ugenda unaruhuke kuva ejo ntabwo uraruhuka ariko. For let her cause them. Ibyo byose ntabwo bindeba mwe icyo mureba mugire vuba mutegura ibintu mujye. Look to have no repetition now. Umugeni araho umugore araho. Jealous after all these years? Ninde nyuma y'iyo myaka yose ufite jike? Cheer. Si wowe? Ndajike ko umwana wacu agiye kugenda dore ngaho. Urabyibuka? Dore ngaho dore ko barebana. Mugabo yambaye style zigezweho. Nizi imyaka. Wait. Mugore wa? Will nobody obey me? Nta n'umwe w'inyumvara. Go awaken Juliet Genda ubyutse Juliet. and trim her. Mwambike. Mutunganye. The bridegroom and his Neza umugore wanjye agiye kuba umugore. Musaza byari byamushimishije ndetse ko umwana agiye kuba umugore. My Juliet. Ko nawe uracyamira. Come, lady, come down. Ngwino. Araryamira. A few hours dreams. Ni inzozi z'amasaha makera. Tonight Count Paris will have other plans. Muri iri joro Count Paris arazokugiraho ibyishimo byose bibaho. Paris will not let you rest. Just wait till... Ndabizi ntabwo ari buze kuba yakureka ngo uruhuke amasaha yandi nk'icumi komeza wiruhukire ariko ndakubyutsa nakundi biri bugende. Wa mwana we. I must needs wake you. Nkeneye kuba nakubyutsa must need to wake you. Nkeneye kuba yamubyutsa kumva ari kugira atya. Harimo aragira atya. Ibi nikira. Yawe. Uri maso ure. Yawe. Hoya dore ngabo. Ngo hoya we. Agapirime karacyageyo kurikira wirebere. Come. Is my bride ready to go to church? Mugeni wanjye yateguye kujya mu rusengero. To return. Yiteguye kugenda ariko ntabwo ari bugaruke. The night before your wedding day, your wife was... Ijoro mbere y'uko ubukwe bwawe buba umugore wawe yaratwawe. What? Iki? Are you saying she's dead? Urimo uravuga ngo yapfuye? Irish she was. Umukobwa wanjye mwiza wari muzima. Now my heir. Ari we wanjye gusa unkomokaho ntawe mfite unkomoka. I will die and leave them all. Yapfuye muri ibyo byose. Living? Nta gaciro bazima. They've promised all my happiness. Uyu niwo munsi rero narihaye isezerano ry'ibyishimo bihoraho. What is this? Uko niko byarangira. Unhappy, wretched, hateful day. Uyu ni umunsi mubi cyane utareba ibyishimo habe na gatoya. Most woeful day. Never was so black. Uyu munsi urirabura kabisa dore ngabo umunsi mu miryango urirabura ngo usa nk'abirabura. Wronged. Murabeshya. Hated. Killed by death. The death is my future. Umugore wanjye yishwe n'urupfu n'ejo hanjye hazaza. Dore ngabo. Padiri nyiri imitwe we ari aho ngaho. Niwoze ibyo yakoze. Urupfu ntabwo rwigeze rwica umukobwa wanjye. Ahubwo ururimi rwanjye nirwo rwishe umukobwa wanjye. My soul more than my child. Dead are you now. Ubugingo bwanjye kuruta umukobwa wanjye. Like my child is dead. Ryatumye umukobwa wanjye apfa. With my child all my joys are buried. Umukobwa wanjye adahari ibyishimo byanjye byose nta kimwe gihari. Shame. Bikorwa n'amasoni. And think of her, poor soul, freed now from care. And kumutekereza byo ntabwo ari bibi. give up your grief and bring sweet-smelling flowers to lay upon her corpse with. Ibyo byose muramurikiramo mbireka muvuzana tujye kumushyingura mushyiraho indabyo nziza zigize. Sleep among her kin. Hajye kuryama mu bwoko bwe. The plans we made for joyful celebration must turn instead. Ko biri buze ko byagenda biraza gufatwa nk'ari ibyishimo turimo. Hymns to sullen. Byaba ari ibyishimo ku mwana wanjye yapfuye gute? Tujye kumushyingura. Wajye kumushyira mu bwoko bwe mu rusengero. Madam,
ready for our march. madamu wowe uriteguye tugende gushyingura umwana mugabo numva atabishaka You cannot know why it is heaven's will. ntabwo mwamenya impamvu ariko wasanga yenda ari ubushake bw'Imana We must trust in him. ariko tugomba kwizera mu Mana bararebana so Stop! I beseech you, sir. hagarara ndagupfukamiye ukagira Imana ndagutakambiye Say now, are you a holy man of God? uri umuntu w'Imana That I serve God. yego nyine ariko mpereza Imana You made study in the art of herbs. ndakeka ari warize imiti You're sick. umwana wanjye ararwaye I'm in Mantua. hari ahantu ngiye kuba nagetwa muri Mantua Mantua's but 2 leagues away. Mantua ni hano hafi nakugezayo ndagusabye nyereza umwana Child. yagiye gukiza umwana kumbe hakuno hano nanone bari bagiye disi gushyingura umukobwa agahinda kari kose kandi uriya musore yarajyanye barwa kugira aze kuba yabwira umusore Romeo amumenyesha ibyabaye kuri Juliet kugira ngo bitaza kumutunga uramutse abyumvise nkuru ku bandi bantu hari ukuba yakumva inkuru ku bandi bantu ikamutungura cyane agafilime karacyajyayo kumbe uyu musore Benveri uko yakamaze kubona abagenzi k'umukobwa Juliet yitabye Imana ntabwo aramenye ukuntu byagenze yafashe urugendo rukomeza aragenda dore yaciye kuri wa musore rujyanye barwa kwa Romeo umusore arimo aravura umwana hano hakuno yaragerageje bishoboka kumbe uyu nguyu uje agezeyo mbere uriya aracyari mu nzira aracyari kuvura Anything else, sir? No, thank you, Jack. hari ikintu uri buze gukenera nyakubahwa ya urakoze Jack Cousin. mubyara wa Benvolio, Benvolio welcome. urakaza And with Verona's news. naye makuru nzaniye ntabwo ari amakuru gusa True. ni ukuri Spit it out. How does my lady? mbwira umugore wanjye ameze ate How does my Juliet? Juliet wanjye ameze ate See, I asked it twice. mubaje inshuro ebyiri And I must answer once. ye naza gusubiza inshuro imwe To say the worst. kuvuga ibitari byiza The body sleeps among the Capulets. umurambo we uryamye mu yindi mirambo y'abakapuleti mu rusengero Juliet is dead. Juliet wanjye yapfuye Only a mortal part. uko niko byagenze The soul lives on. ariko ubugingo bwe buzahoraho Oh, you know this, or you heard a story. ibyo urabizi cyangwa ni amateka wumvise ntabwo ari amakuru numvise bavuga As quick as I could find your horse to bring. namwiboneye nihuta bishoboka kuba nabona ishovari ngo nze nkubwire mubyara wanjye They come with a tale so full of grief. uko niko byaje kuba byagenda n'agahinda Is it so? nibyo gusa sore yacitse intege Then I'm sorry, Jack. I beg you give your Jack ngomba kugenda wajya ndagusabye Sam's grief. utaza kugera nawe ukahapfira Thought. Cousin, you're deceived. I know my mind. mubyara wanjye urimo urangiza ubwonko bwanjye Oh, my good lord. Jack hari ujya azana utumwana reka da Matter. ndikira Go with Jack. Get fresh water for your horse. genda na Jack mujye guhiga amazi meza yo guhereza amashovari yanyu go with the Jack get a fresh water for your horses ibisigaye ndaza kubyikorera Well, byiza Juliet. Julien We'll lie with you tonight. turaza kuryamana muri iri joro
yange bikunda uko byagenda kose uraza kuba turi kumwe. And to remember an apothecary who lives not far from here. Full of life. But there's neither gold. Muri ubu buzima ndimo ntago buno buzima ari bwiza nka zahabu. Nta n'icy'agaciro kirimo utaburimo. Nta cy'agaciro kiri muri buno buzima Juliet ataburimo. Hey there! Yemwe aba hano na Apothecary! Who calls so loud? kuri murahamagara cyane ariko. Come over here. Gira hino, gira hino. I see that you're poor. Ndareba neza kuri umukene. There is no crime in that. Nta cyaha kirimo. Ibyo ndabyumva. Now listen. I seek a kind of poison so powerful Nyeneye umuti w'uburozi wakwica umuntu mu gihuse cyane. in his tracks before he may but mark the consequence. If this be murder, Niba ubwo ari ubwicanyi no. naguhakanira. She's one I have right to kill. Ni kubera ko mfite uburenganzira bwo kuba nakwica ngiye kwica. I have such mortal drugs. Mfite ibiyobyabwenge byinshi hano, mfite imiti myinshi yakwica. Man who issues them. Are you so thin and full of wretchedness yet scared to die? Urimo urakeka wongeye kuba nakwica akeneye kuba ntabwo afite ubwoba bwo kuba yapfa akeneye gupfa. Be not poor. Wikongera kuba umukene mfasha. This. Akira. Ngo yikongera kuba umukene. My poverty. Ubukene bwanjye. I will. Nibwo bushake bwanjye. Bear your poverty and not know well. Ntabwo nishyuye ubukene bwawe. Nishyuye umurava wawe. Ibyo ugiye kunkorera. Haje kumusaba disi uburozi bwica kandi bukica vuba. Dore ngubwo. Yaba umuhaye byihuse cyane. Kumara kuba umuha. Umusore yafashe urugendo. I'm looking for Lord Romeo. Ndimo nahiga Romeo, kumbe yaje kureba Romeo. Gone? Yagiye. And in great haste. Yagiye aciye umwanya muto cyane agiye. What purpose had you with him? Wagenzwaga n'iki? Nothing now. Ubu noneho ntacyo bikimaze. You had a wasted journey. Watakaje urugendo rwawe. I saved a child Nakije umwana. through my delivery. Ariko ntakaje ubutumwa bwanjye bugenda ngomba kubugeza kuri nyirabwo. Trace. Wasanga hari impamvu Imana itumye mbikora. Akije umwana ariko disi atakaje igihe cyo kuba yageza ubutumwa yagomba kubugeza. Yaje yirukanka Zena Benverio ni mubyara we. Benvolio, you can come no further. Benvolio nta mpamvu yatuma irenga hano. Wijya kuri. Early in the morning. And see you deliver it to my lord. Akabarwa ka mbere nguhaye mu gitondo cya kare bugicandagira zo bwashyira padiri. Icyo ni ikintu cya mbere nkwisabiye kuruta ibindi. Kandi ugire ijoro ryiza. Wirenga hano rekeraho. My descendant has fled his death. Partly, I must behold my lady's face. Nyene kuba najya kureba ishusho y'umugore wanjye. I'd return this precious ring to her fair hand which gave it me. Ndaza kuba nawe uburyo nagarura ibyiza byose wampaye Benverio. Kiri mubyara we ukiri muto kandi mwiza. Banamukundaga. I do not seek to question you. Ndakubaha kandi ndagukunda ntabwo nshobora kuba nakugisha impaka. Ngaho genda ujye mu giteganya kujyamo. Sore yararize. Urabeho nshuti yanjye mukundwa. Goodbye dear friend. Yenda mubyara we. Kurikira wumve rero. Birarangira bite? Sore yaragiye. Uyu narasigaye. Kumuka agiye atyo hari undi uriyo. Count Paris. Romeo Montague. Romeo Montague. Juliet's cousin, Noble Tybalt. Niyo wishe cousin wa. Niyo wishe mubyara wa Juliet Tybalt. Grey. None uje ku gituro cy'umugore wanjye. To desecrate the dead. Uje gushaka iki? Lead them to heaven and attend to me. Genda utaza kuza kunzaho ugatuma nanjye nkurangiza. For you are bound to die. Ugiye gupfa. The very reason why you find my care.
dore impamvu ya nyuma mu by'ukuri unsanze hano uko none ngiye gupfa. Paris. And I here defend the grave. Ni Count Paris ndi hano kugira ngo ndinde umurambo w'umugore wanjye. Good. Gent, Ibyo ni byiza. he's not a desperate man. Ariko njye ntabwo ndi umugabo uje kuba narwana. My head by urging me to fury. Umutwe wanjye ntabwo uri kuntegeka kuba nakurakarira kuko nacyo nta mpamvu yatuma nkurakarira. Shall I buy this proof of your concern? Nje kuba nareba nanjye umugore wanjye. Or the mo- Urateka ibyo nabyemera muginga we. Umugore wanjye niwe kuva ryari? Uyu yaramushyingiwe uri aragiye kumushyingirwa. Yo, ajya dore igipfunsi. Allah. Hayinya. Bakomeje guhana. Ngabo. Ni babiri. Ni babiri. Sore bamusogose inkota. Count Paris yari yishyizeho arimo ararinda umurambo w'umugore we. Abantu baransetsa umurambo w'umuntu wapfuye aba yapfuye. May God bless you, Paris. Imana iguherezagire. Imana iguha umugisha rwose. Imana iguha umugisha. Kumbe yaje hano kwa padiri. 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 Benvolio. Benvolio wa mwana we. What brings you here to me at Uragenzwa n'iki muri iri joro? Care for one you love. The good Lord Romeo, he waits for Juliet. Umuyobozi Romeo yarabashije kuba yaza. Why talk of woe? Ibyo ni iki? Rather joy. How joy. Yakaba yishimye, yishima gute? Life in the grave. Umugore wari mu gituro yakwishima You gute? did not receive my letter. Ntabwo ugeze yakira ibarwa namwohereje. Iyihe barwa? Iyihe barwa? Haya. Ntigeze yakira ibarwa namwohereje ngo iyihe barwa? Yaraje mu gituro. Ni mu rusengero niho babahambaga ubwoko bwabo. One of their kin. Ugera kumeza aratambuka. In that mortal sleep. Forgive me, cousin, for the harm I did. Mbabarire mubyara wanjye kubwo gukomeretsa nagukomerekejemo. From this, that I shall kill the man who once killed you. Narakubuze ariko nishe umugabo wakwishe. Bamwe bahambwa uruhande rumwe abandi bagahambwa urundi. Bamara iminsi batangiye kubura bakajya kubashyingura. Leaving this sweet corpse is trial enough. Yakomeje araza adisagera hano ahantu umugeni wari. Mukundwa wanjye. Mukundwa. Mukundwa wanjye. Kirimo aramwitegereza. Mugore wanjye. It's time to join you in all eternity. Igihe kirageze ngo mwiyungeho mu iteka rihoraho. It's time to join you in all eternity. Mu iteka rihoraho. Juliet, why are you still so fair? Juliet, kubera icyo wabikoze ibyo? Death that has sucked the honey of your breath has had no powers yet to spoil your beauty. Urupfu nicyo rwakoze cyose nta mbaraga zishobora kuba zaba zari zahindura ubwiza bwawe. Iyo yari mwiza. If he has abandoned this, that insubstantial death is amorous, keeping you perfect for his paramour. Biranangaje cyane uburyo bitunguranye kuba urupfu rwaje kuba rwakashaka kukuntwara. Juliet, The fear of that kubw'ibyo would be. So never from the palace of dim night depart again. ntabwo nzigera nongera kuba uwa hano habe na rimwe kugeza ku ntumaza tugiye kugendaniraho. Ntabwo azongera kuba uwaha. Ntiraje areba umukunzi iwe. Turamureba umukunzi. Areba umukundwa. Yo. Ndimo ndakureba imboni zanjye zikureba ubwa nyuma. Reka ngupfumbate ubwa nyuma. Upfumbate ubwa nyuma. And lips, Ndeba iminwa yawe. the doors of breath, be forever sealed with the righteous. Ndetse n'amazuru. Inzugi z'ubuhumekero bwawe bwa nyuma. Zirafunze nta kimwe kizongera gufungurwa kuri wowe. Umusore yakundaga uyu mukobwa.
se niba umukobwa bagenzi bamukundaga byagataraboneka ujya ararebye wa muti bamuhaye hawunyuze aho agomba kuba yawunywa bagenzi ngo ni uburozi bwica vuba kandi byihuse urupfu ngwino bwanyu musatire mpe ngiye kuba napfa kubera umukundwa wanjye kuba umukundwa disana arimo arabyuka sore yafashe umuti aragotomera mwoye uburozi kuba umukobwa narabyutse dore amaso y'umukobwa umukobwa arimo arabyuka umusore arimo arapfa mana buno burozi bwamfashe bukanyica vuba kumba arimo arapfa atya kibonye umukobwa narimo arabyuka hagira ngo disi ni inzozi kandi warimo arapfunda arimo arakira wanyweye uburozi bwa nyabwo uyu bari bamuhaye umuti kugira ngo bagenzi banywa apfe bamuhambe azajyane n'umusore umusore bari rwagomba kuba yamwereka ko ibyo padiri yakoze yigeze ayibona hazi disi ko arimo arapfana n'umukobwa icyo atazi warimo arapfa umukobwa ni muzima umukobwa yarebye umusore harebye umusore hoya habona umusore disi nawe wariyishe kandi wanyweye umuti wa nyawo kubw'igisomya gusa cya nyuma ngomba kuba napfa oya hoya no Romeo oya Romeo disi arimo arapfa padiri nawe ari aho hakurya yaraje ageze hano asanga umukobwa yabyutse ariko umusore yamaze gupfa padiri abateguriye ubuzima imana yabateguriye ubwabo oya binikira harakonje umugabo wanjye dore umurambo w'ahantu uryamye arapfuye umwana wanjye ntabwo ari we nyuma y'ibindi byose ikintu kitagira agaciro cyaba ari kigiye kuba cyatuzanira ubuzima bw'akababaro mugore igihe kirageze izi ni imbaraga z'imana tudashobora twe kuba twakontorora ngwino tugende ngwino tugende siko umugabo wanjye gutya tumva hari abarinzi buretse we wa mugore we winjije urashaka kwiyica amena n'umuti mva neza ndaza kuba naguhisha mva neza mpiga uburyo ugomba kuzagaruka amazima ngomba kuba nabanza nkasezera umugabo wanjye Romeo kigomba kubanza gusezera umugabo we Romeo ngaho musezere nta kibazo ngiye kuba najya guhagarika uriya murinzi mu kanya gato uhita uza tugende genda nagukurikira umuna ndaje utaza gukererwa humura sibyo do not be late wanindira basha murinzira umurinzira w'urusengero yari Nyandwi kandi afite ibijwi ushaka ngo nindira uri Nyandwi umukobwa disi ari aho yo ngabo iminwa yanjye ndumva igishyushye ntabwo ari iminwa gusa umusore yagiye umukobwa aramweguye nk'abakobwa ujya ubona ukabona bapfiriye kuri Nyandwi n'ibita ngo ni NY7 ngo Nyandwi NY7 usanga ibikobwa byaramupfiriye byo mu Rwampara aho unyuze hose Nyandwi ukagira ngo Nyandwi ni ibiki umukobwa disi yabonye bidashoboka abonye ko atagenda ngo asige umugabo we umuntu yemeye kuba yamwitangira akamupfira kandi agapfa bya nyabyo
cyuma reka kimfashe kibe cy'ibyishimo bya nyuma. Uko niko bigiye kugenda. Umukobwa nawe yariyishe. Mana mfasha mpfe vuba. Ikintu nayo kuba yapfa. Rwari urukundo rw'abato. Burya urukundo rw'abato shari igihe usanga arimo no guhubuka. Yinde harimo umuntu. Yinde se kandi yazutse se ni Yesu. Oya. Ngabo hari abantu bari kugimaga padiri ndetse n'umucunzi. Hageze hano. Yo padiri yabuze icyo avuga. Agahinda kamurenga disamara aramutaha. Wa mukobwa apfuye bya nyabyo. N'umusore nawe apfuye bya nyabyo. Bombi uko ari babiri arababuze. Buri icyarimwe bombi uko ari babiri. Yo birababaza sha birababaza. Birababaza byo. Mu gitondo cya kare muri Verona bari baje n'imirambo yabo. No, how this sorrow came about. Ubona no mbonye ahantu kano gahinda katurutse. Here in the realm. Yeah? Their own forbidden love. Abana bapfuye mu rukundo nyakubahwa. Gikomangoma. Yet can we take a lesson from their death? Mwa bintu bikuru mwe ntago mwafata ibyigwa bivuye mu rupfu rw'abo bana banyu. Nigire imbere abakuriye imiryango. See what a scourge is laid upon your head. Muri kureba ikintu Imana ibahaye mu rwango rwanyu. To kill your joy. Kugira ngo ibyishimo byanyu bipfe. Oh, dearest Montague. Nshuti yanjye Montague. Haramuramutsa. Nta kibazo nkigirana nawe. Ni nawe aramwakira. Bagomba kubana ari uko kubera ko urwango rwabo ubwo ni ubugoryi. Nta kintu nyamukuru wabapfaga uretse gusa ko bapfaga ubwoko ako gato. Ko bamwe bitwa ngo ni ba Montague abandi bitwa Capulet. Ngo mu rwango rwabo havuyemo agahinda ariko kavuye ku bakuru bakuriye urwo rwango kana abakuru bakuriye imiryango bose bagiye gushyingura hamwe. Sorrow not showing, and joined with all in grieving for the dead. Icyaje kuba cyaba ntago ari agahinda gusa nabo bana baje kuba bahambwa hamwe. Juliet ndetse n'umusore Romeo. Urupfu rw'abana ngo rwaje kuba rwakongera guhuza ino miryango yari yaratandukanye imyaka n'imyaniko. Kubera ko nibo bari abana b'abakuru muri bo. Kandi abana b'imiryango ikomeye bapfuye kubera urukundo bakundanaga. Bibera isomo abakuru ko atari ngombwa ngo bapfe kubera ko bangana. Ubwo bagakwiye gukundana iyo baza gukundana n'abana batari kuba bapfuye. Utareba niki kuri murambaza? Kuri murambaza icyo utareba niki? Agapirime nako nuko kabashije kuba kagenda. Ntabwira ngo ndabakunda cyane cyane. Yitwaga Romeo and Juliet. The same story, the same movie but a different character even in actor. The reason why ni kugira ngo bantu mujye bareba ko nta mpamvu mwagomba kugira n'urwango. Nta kintu muri murapfa. Munarebye mwasanga mupfa n'ubujiji gusa ubujiji ukabona umuntu yanze undi ntacyo bapfuye undi yanze undi ntacyo bapfuye wabari imyaka n'imyaka ugasanga ntacyo mupfa. Be blessed, I love you so much.